Turabasuhuje mwebwe abakurikiye Rwigo TV. Uyu ni umwanya mwiza tugiye kwakiramo amagambo y'Imana. Uyu ni umwanya mwiza tugiye kumva icyo Imana ituvugaho. Mbifurije icyumweru cyiza, icyumweru cy'umugisha. Uyu munsi wa none ni umunsi wakongera kwemera ubuzima bwawe bukakira Kristo, bugahinduka bushya turi muri Kristo Yesu. Yabese yaravuze ati, icyama Uwiteka ukagura imbago yanjye. Uyu munsi wa none ukandinda ibyago n'ibingeraho ntibimbabaze. Ntabwo Yabesi yatakambira kuwiteka Imana ngo ayibwire ngo ibyago ntibimugereho, ahubwo yatakambira kuwiteka Imana kugira ngo bya byago nibimugeraho azagire ubushobozi bwo kubivamo, cyangwa se Imana izabimuhindiremo kugira ngo ukuboko kw'Imana guhabwe icyoyo. Yesu ashimwe cyane. Turabakira uyu munsi wa none, tugiye gutega amatwi amagambo y'Imana, tugiye kubwirizwa n'umupasiteri Pastor Sam. Uyu munsi wa none niwe ugiye kutubwiriza. Pastor Sam, turakwakiriye, Imana iguhereze umugisha. Murakoze cyane nshuti bavandimwe mukurikiranye iyi gahunda kuri mugoroba w'uyu munsi. Reka tubanze tubasuhuze mu izina rya Yesu Kristo, Umwami Mukiza wacu. Amen. Amazina yanjye ni Sindayigaya Aine Samuel, nk'uko mwabyumvise. Dukorera Imana mu itorero rya Eglise Vivante de Jesus Christ rikorera hepfo ya Kaminuza ya East Africa. Uyu munsi rero tunejejwe no kuba tugize aya mahirwe kugira ngo dusangire ijambo ry'Imana, kuko niryo ridufasha muri ubuzima bwa none turimo turi mu isi. Uyu munsi tugiye kuganira ku ijambo ryiswe kumenya ibimenyetso by'ibihe. Kumenya ibimenyetso by'ibihe ni uko buri gihe cyose burya kiba kikagera kigira ibimenyetso byacyo. Iyo mu gitondo wumvise hari imbeho, icyo ari ikimenyetso kikwereka ko uwo munsi habuve izuba ryinshi. Iyo nimugoroba ugiye kuryama ukumva hari icyokere cyangwa se ikinogo cyinshi, umenya ko imvura iri mu kirere izagwa. Iyo turi mu nzira tugenda mu mihanda, abiga amategeko y'umuhanda cyangwa se abashaka kwiga gutwara ibinyabiziga babanza kubigisha kumenya amategeko y'umuhanda no kumenya ibimenyetso bigenda bibereka ibiri imbere. Natwe rero muri uyu munsi tuje kuganira n'abakunzi b'ikiganiro kumenya ibimenyetso by'igihe turimo cyo kuza k'Umwami wacu Yesu Kristo. Reka tubanze dusome ijambo ry'Imana, noneho tuze kuganira ibindi bikurikira. Turabanza dusome Ibyakorwa n'Intumwa igice cya mbere, turahera ku murongo wa cyenda tugeze ku murongo wa cumi n'umwe, aho ijambo ry'Imana rivuga riti, amaze kuvuga atyo azamurwa bakimureba, igicu kiramukingiriza. Bakiraramye batumbira mu ijuru akigenda, abagabo babiri barababonekera bahagaze iruhande rwabo bambaye imyenda yera. Barababaza bati, yemwe bagabo b'i Galilaya, ni iki gitumye muhagaze mureba mu ijuru? Yesu ubakuwemo akazamurwa mu ijuru azaza atyo nk'uko mumubonye ajya mu ijuru. Amen. Tubanye dusome nanone mu butumwa bwiza bwanditswe na Matayo ibice 24, umurongo wa gatatu wonyine gusa. Turasoma ijambo ry'Imana mu murongo wa gatatu, turavuga ngo, yicaye ku musozi wa Elayono, abigishwa bazaho ari biherereye baramubaza bati, tubwire ibyo bizaba ryari? N'ikimenyetso cyo kuza kwawe n'icy'imperuka y'isi ni ikihe? Ndasubiramo, yicaye ku musozi wa Elayono, abigishwa baza aho ari biherereye baramubaza bati, tubwire ibyo bizaba ryari? N'ikimenyetso cyo kuza kwawe n'icy'imperuka y'isi ni ikihe? Turongera dusome nanone mu butumwa bwiza bwanditswe na Luka ibice 21, umurongo waho wa 11. Luka ibice 21, umurongo wa 11, haravuga ngo, kandi mu isi hamwe na hamwe hazaba ibishyitsi bikomeye, kandi hazabaho inzara n'ibyorezo by'indwara, hazaho n'ibitera ubwoba n'ibimenyetso bikomeye biva mu ijuru. Turi busoreze mu rwandiko Pawulo yandikiye Abatesalonike ibice 4, umurongo turahera ku wa 13 tugeze ku wa 17,
aho mutwa magambo kugaruka kwa Kristo n'umuzuko w'abapfuye umuntu wacu mwese turavangwa ariko bene data ntidushaka ko mutamenya ibyo basinziriye mutababara nka ba bandi badafite ibyiringiro ubwo twemeye yuko Yesu yapfuye akazuka abe ariko twizera yuko Imana izazana na Yesu abasinziriye muri we iki nicyo tubabwira tukibwirijwe n'ijambo ry'umwami wacu yuko twebwe abazaba kiriho basigaye kugeza kuza k'umwami tutazabanziriza na hato abasinziriye kuko umwami ubwe azaza namanutse ava mu ijuru aranguruye ijwi rirenga amana ijwi rya marayika ukomeye n'impanda y'Imana nuko abapfuye muri Kristo nibo bazabanza kuzuka natwe abazaba bakiriho basigaye duhere ko tujyananwe nabo tuzamuwe mu bicu gusanganirira umwami mu kirere nuko rero tuzabana n'umwami iteka ryose reka dusenge Imana mbere yuko dusangira ijambo ry'Imana data wera nyir'imbabazi nyir'impuhwe nyir'ibihe byose tuguhaye ikuzo n'icyubahiro kuri Imana ihejwe byose kandi ishobora byose uhimbaze urukundo imbabazi n'umuntu tugirira ushimwe kuri Imana tugiye kuganira ku ijambo ryawe ry'ibimenyetso by'igihe turimo cyo kuza k'umwami wacu Yesu Kristo turasenga data kugira ngo umwuka wera atuyobore atwigishe adufashe atwibutse hamwe n'abadukurikiye data umugoroba munsi maze turushe kusobanukirwa neza ibimenyetso by'ibihe turimo ndetse buri umwe wese wizeye Yesu Kristo nk'umukiza we ahore amwiteguye kandi akora iby'ijambo ryawe tubwira data aho umugisha abayobozi b'iyi gahunda ndetse n'umwumvira ijambo umuhumisha kugira ngo azaryize areshye mu bikorwa kuko icyo kizina rya data tuzaba tubyambaje mu izina rya Yesu Kristo kisa wacu amen. Twavuze ko tugiye kuganira ku ijambo kumenya ibimenyetso by'igihe cyo kuza k'umwami wacu Yesu Kristo. Iyo tuvuze kuza k'umwami wacu Yesu Kristo kugabanijemo ibice bitatu. Igice cya mbere ni igice cya mbere cy'aho Kristo Yesu azaza gutwara itorero cyangwa se umugeni we. Igice cya kabiri ni igihe Yesu Kristo azaza gushyiraho ingoma izamara imyaka 1000. Igice cya gatatu ni igihe Yesu Kristo azaza akegurira se byose noneho icyo gihe twinjira mu gihe cy'iteka ryose. Ariko kubera ko igihe kitadukunda kugira ngo tubiganire byose iminota dufite turayifashisha kugira ngo tuganire ku gice cya mbere kivuga kuza k'umwami wacu Yesu Kristo aje gutwara itorero. Babyumvise mu byakoze intumwa mu gihe Yesu yasohokanye intumwa ze bajya ku musozi wa Elayon noneho ari kumwe nabo ageza nk'aho arimo kubasezeraho yabanje kubabwira ruguru gatoya ati ariko muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira muzabagaho kumpamya Yerusalemu Yudaya n'Isamariya hose no kugerageza ku impera z'isi. Noneho amaze kubabwira ayo magambo baramanuka barazamuka bajya ku musozi. Bageze ku musozi wa Elayon ni umusozi yakundaga kujya kwihera n'Imana asenga ibihe byinshi mu buzima bwose bwo gusenga. Aho niho yakundaga kujya nanone ajya kujya mu ijuru niho yagiye. Hanyuma mu gihe bakiraho haza igicu noneho arazamuka mu bicu ararenga babireba n'amaso bararama barareba. Mu gihe amaze kurenga mu bicu haza abamarayika babiri baravuga ati bagabo bigariraya muhagaze hanga mutumbire Yesu agiye mu ijuru ko mubonye agiye niko azagaruka. Nshuti bavandimwe bakunzi b'ikiganiro ukunda gukurikira gahunda tubabwire ko wowe wizeye Yesu Kristo waramwakira umwami mukiza wawe umunsi umwe igihe runaka isaha runaka isegonda runaka azaza kugira ngo agutware mu bantu iteka ryose kuko kuva kera kose Imana ikurema nanjye ndempa umugambi w'Imana wari kugira ngo Imana ibane n'abantu bayo ariko kubera ko hagiye haba ibibazo bitandukanye umuntu wa mbere ananirwa ntiyakomeza kubana n'Imana Imana ikora gahunda zishoboka zose kugira ngo Imana ibane n'abantu bayo mu gihe gikwiriye yoheza Yesu Kristo kugira ngo ze noneho aducire inzira atubere iteme atubere ikiraro atubere inzira nk'uko bwe yavugiye ati ni ngiye inzira n'ukuri n'ubugingo ntawe ujya kubaza atanamujyanye kugira ngo nitumwizera tukamwiringira tube abantu b'Imana bavutse ubwa kabiri noneho isezerano riri ngo
uko Yesu yagiye mu ijuru bagabo bamurema bagabo intumwa 12 zari kumwe nawe kuri uwo musozi marayika aravuga ati azagaruka kubatwara kugira ngo mubane n'abiteka ryose kuko noneho wa mugambi w'Imana kugira ngo Imana ibane n'abantu bayo ube utangiye gusohora ariko nshuti bavandimwe nkuko twabwiye turimo gana ibimenyetso by'igihe kuza k'umwami wacu Yesu Kristo rero ufite ibimenyetso bikwerekana bivuga ko wowe nanjye iba warize Yesu Kristo nk'umukiza wawe ukwiye kubireba ntubirebe nk'uko abandi babireba ahubwo ubirebe ubisesengure cyane usobanukirwe icyo bikubwiye kuko iyo tuvuze ibimenyetso by'igihe twatanye tubwira ko buri kintu gihe cyose kigira ikimenyetso cyacyo nshuti bavandimwe tutabitinzeho cyane igihe turimo isi yose yugarijwe n'icyorezo cya COVID-19 ibyo ntabwo twabitsindeho n'umwana muto arabizi ariko nuzajya ubona ibya COVID-19 ntukabibona nk'ibisanzwe ntukazabyite ngo nibya bicurane ngo na kera hize kubaho ibicurane bizonga abantu ngo hize kuba zakokoresha izimara abantu ngo hize kuba iseru zimara abantu ariko ibi byo tubona nkuko twakubwiye ko iyo uri mu nzira ukabona ikimenyetso kiba gifite icyo kikubwira rero muri iki gihe tubwira ibimenyetso by'igihe cyo kuza kw'Umwami wacu Yesu Kristo tubwira ngo nibi tubona uyu munsi bya COVID-19 ni ikimenyetso simusiga udakwiye kwirengagiza ahubwo kigutegura kikubwira ngo yewe usinzire kanguka umwami wawe ari hafi Yesu ashimwe cyane amen bavuze ngo iyo uri mu muhanda bakwigisha amategeko y'umuhanda iyo ugenda bagenda bavuga bati nubona icyapa cya 60 ugomba kugenda buhoro nk'urugero nk'ahariya ryabega abahazi bakunda guca mu nzira ryabega bajya Kayonza iyo urenze ryabega tuhari icyapa kikwereka 60 iyo uvuze tukarenga 60 waba moto yaba uri kuri moto yaba ari imodoka ukarenza 60 kubera ko bakoberetse ikimenyetso cy'uko imbere aho umuhanda urimo utakwiye kurenza ibirometero 60 buri saha iyo ubirenzeho rero ugacibwa amande urubanza ruragutsinda rero turakubwira ngo ibyo tubona uyu munsi kuko ikiriho kiravugwa kirahari kiravugwa natwe tuje kubwira ngo ibyo ubona uyu munsi bya COVID-19 ni ikimenyetso cy'igihe cya simusiga kikwereka ku mwami wacu Yesu Kristo uwo twizeye nk'umwami mukiza ari hafi kuza gutwara umugeni ari we torero rye twumvise mu ijambo ry'Imana dusoma muri Matayo Yesu yageze i Yerusalemu noneho abigishwa baraza baramwegera bamubwira ati mwami urabona ukuntu urusengero rurimbishijwe ukuntu rwubatse neza ukuntu rutatse ukuntu rumeze neza arababwira ati ndababwiza ukuri yuko igihe kirageze ko nta buye rizasigara rigeretse kurindi iryo jambo ribabwiye ribatera ubwoba ko n'urusengero rwari rwarubatswe na Salomo akoresha ingufu nyinshi rurongera rusanwa na mu gihe cy'abayisraeli na Nehemiya na Zerubabeli bararusana n'igihe cyaba Herode banongera barusana urusengero rwari rukomeye cyane rufite izahabu nyinshi cyane bakoresha ubutunzi bwinshi ariko ababwira ati igihe kirageze ko intawe rizasigara rigeretse kurindi iryo jambo ribatera ubwoba noneho niko kumwegera baramubwira ati mwami tubwire ibyo bizabaho ryari mu ncamake rero ibyo yababwiye ko ntawe rizasigara rigeretse kurindi mu gihe cyo kuvuka kwa Yesu Kristo nyuma y'urupfu rw'imyaka 70 amaze kuvubuka haje umujenerali wari uyoboye ingabo z'abaroma kuko icyo gihe hari habaye imyigaragambyo i Yerusalemu noneho ingoma zari zihari z'abaroma icyo gihe basenye Yerusalemu basenye urusengero ku buryo nta buri ryasigaye rigeretse ku rindi noneho rya jambo Yesu yababwiye riba rirasohoye ni ukuvuga ngo icyo kimenyetso cya mbere yarakibabwiye kiratambuka urusengero rwe none uyu munsi ntabwo rurasubiraho kuva muri 70 urumva kwaciyeho imyaka 1900 ngahe none uyu munsi ntabwo rurongera kubakwa gusa biteganyijwe ko mu gihe kiri imbere ruzongera kubakwa ariko kugeza uyu munsi ntabwo rurongera kugerekwa kuri indi ariyo jambo babwiye baramwe tubwire ibyo bizaba ryari ibyo tubwiye ko ntabwo bizasigara ryeretse ko nibizaba ryari icya kabiri ikimenyetso cyo kuza kwawe ni ikihe icya gatatu imperuka ikimenyetso imperuka ni ikihe nshuti bavandimwe icyo cyatuma tubabwira uyu munsi ntabwo turi ubyemo byinshi cyane twasenye muri Luka ijambo ry'Imana ritubwira ngo hazabaho intambara ntimuwazi intambara hamwe na hamwe ariko ijambo twumvise muri Luka ibice 21:11 hazabaho hamwe na hamwe hazaba intambara hazaba impuwazi intambara hazaba ibyorezo hazaba ibintu bikomeye n'ibyorezo by'indwara iyo jambo twaryumvise ibyo cyorezo cy'indwara rero bavuga ntugire ngo ni ntuzategereze ibindi ibi byubona uyu munsi ntabwo mateka y'isi ntabwo bizi nta ndwara yizebaho ku isi
ituma imipaka yose y'ibihugu byose mu isi ifungwa. Nta kirozo kigeze kiba mu isi cyatumye abantu bose baguma mu rugo. Nta ibindi byose byagiye bibaho imipaka yakomeza ifunguye. Ibyo byose byagiye bibaho nta wiza guma mu rugo. Ibyorezo byinshi byagiye bibaho nta kiragera ku rugero rwa COVID-19 tubona uyu munsi. Rero ibi tubona uyu munsi byavuzwe na Yesu kera mu myaka 2000 bishize ati muri iyo minsi kimwe mu bimenyetso kibereye ko nzi hafi kuza nuko hazaba indwara n'ibyorezo. Rero nshuti muvandimwe ukurikira iki kiganiro turagushishikariza kumvira ijambo ryumve neza ikimenyetso gisobanukiwe bwe kubifata nk'ibisanzwe kugira ngo n'ubundi ngo za virusi zisanzwe zitera tukazikira tukabana nazo yego niko bimeze ariko igihe rero ikimenyetso cya utakwirengagiza. Rero nshuti bavandimwe icyo tushakunywa tubabwire mu ncamake COVID-19 ni kimwe mu bimenyetso bya simusiga byerekana ko Kristo ari hafi kuza gutwara itorero. Niyo mpamvu ubuyobozi bwushishikariza buri munsi kubahiriza amabwiriza yose atangwa na Minisiteri y'Ubuzima, kwambara agapfukamunwa mu gihe ugiye mu hantu hari abantu benshi, kwiha intera ya metero imwe, gukaraba kenshi, wisiga imiti yica ubukoko, kubera ko isi yose iri mu ntambara. Isi yose iri mu ntambara, iki kirozi ntawe kitageze, nta si kitagezemo, kuko ufata kuri serire y'urugi ukagitahana, wicara mu modoka ukagitahana, ufata ku meza ukagitahana, ugiye hose ukagitahana. Ni ukuvuga ngo isi yose iri mu ntambara, kuko nta gihugu na kimwe, nta bukungu nabwo mu isi butahuye n'ingaruka z'icyorezo cya COVID-19. Rero tuje kubabwira ngo COVID-19 ni kimwe mu kimenyetso cya simusiga kigaragaza ko agakiza kacu katwegereje. Nk'uko Paulo yabwiye Abaroma ati none agakiza kacu karatwegereye cyane kuruta ubwo twatangiraga kwizera. Ibyo birashaka kutubwira iki rero? Kuva kera kose ntabwo ari uyu munsi, igihe kimaze kuba kirekire haratangiye system yo kwishyura dukoresha amakarita. Ibyo turamenyereye hafi y'abantu bose bafite za konti muri banka, bagira amakarita bajya ku cyuma kikaguha amafaranga, ndetse abandi bateye imbere iyo karita uragenda ukayikoresha kugura muri alimentation, mu isoko, kugura imyenda, kugura ibyo washaka byose ukoresha ya karita. Ni ukuvuga ngo igihe turimo iyi COVID rero ikirimo kutuzanira ni uko mu gihe kiri imbere kitari kera cyane hazaba icyo bita cashless society, cyangwa se kudakoresha amafaranga. Iki rero kudakoresha amafaranga ni kimwe mu bimenyetso bya simusiga bikoreraho Kristo Yesu ari hafi kuza. Sinkubwira ngo reka gukoresha iyo system, oya. Sinkubwira ngo nanjye ndayafite kuri telefoni, nshaka kwishyura nishyurira telefoni. Nanjye nshaka kwishyura mu buryo butanguye nkoresha telefoni nkishyura ibyo nahinguye mu isoko cyangwa n'ahandi hose bakoresha izo system zashyizweho kugira ngo tudakoresha amafaranga. Ariko iki ni kimwe mu bimenyetso bikwereka ko mu bihe biri imbere tuzajya aho udagomba gukoresha amafaranga, ahubwo amafaranga yaba ari kuri konti. Iyo baguhembye amafaranga ari kuri konti ntabwo ukeneye kugenda wikoreye amanote ibiceri mu mufuka wawe, oya. Kuko hazaba hari system yindi. Rero ibyo COVID-19 irimo kutwereka itutwara ahantu hashira aho iyo system yateguwe kera. Iyo Yesu yabwiye Yohana, reka dusome nanone mu byanditswe byera mu byahishuriwe Yohana ibice 13 umurongo wa tuhera ku wa 16 tugeze ku wa 18. Ibyahishuriwe Yohana ibice 13 umurongo wa tuhera ku wa 16 tugeze ku wa 18. Aho ijambo ry'Imana rivuga ngo itera bose aboroheje n'abakomeye n'abatunzi n'abakene n'ab'umudendezo n'ab'imbata gushyirwaho ikimenyetso ku kiganza cy'iburyo cyangwa mu ruhanga, kugira ngo hatagira umuntu wemerewe kugura cyangwa gutunda no kugurisha keretse afite icyo kimenyetso cyangwa izina rya ya nyamaswa cyangwa umubare w'izina ryayo. Aha niho ubwenge buri. Ufite ubwenge abare umubare w'iyo nyamaswa, kuko ari umubare w'umuntu, kandi umubare we ni 666. Nshuti bavandimwe, bavuga ni system. Ni system izabaho mu gihe cy'imperuka. Muri ya myaka 7 Kristo Yesu amaze gutwara itorero, hazaba hari system mu isi yose. System udakoresha cash. Kudakoresha cash hifashishije ikoranabuhanga, amafaranga ari kuri konti
bidasaba kugira ngo n'izi karita dukoresha uyu munsi zizagira zicyurigiye ko ni buri kintu cyose kigira igihe cyacyo. Noneho wowe nuzaba ufite amafaranga kuri konti azahora system y'uburyo amafaranga ava kuri konti yawe akajya kukugurishije serivisi cyangwa se uguze ibyo uguze utabonye kwikorera amafaranga y'impapuro cyangwa se n'ibiceri. Ibyo rero bivuga iki? Nanone kimwe bimenyetso bikwereka ko umwami wacu Yesu Kristo ari hafi kuza ni uko muri iyi system, ni uko twavuye muri ibi byorezo bya Covid birimo kudusunika bidushyira muri wa murongo. Ariko icyo twakubwira ko twumvise muri mu Batesalonike rya hariya ko ngo umwami we ubwe azaza. Iyo somye muri mu Batesalonike ba mbere ibice bibiri bikubwiraho ko iyo system itazaza Yesu Kristo ataramara gutwara itorero rye. Kubera ngo iyo bavuze system cyangwa se mu byaje bavuze inyamaswa, inyamaswa ni ururimi rwa Bibiliya, ariko ni umuyobozi uzaba utegeka isi yose, ntabwo ari n'isi yose muri rusange. Ni umuyobozi uzaba utegeka isi yose ko n'ubundi n'uyu munsi umuntu ufite imbaraga ufite amafaranga niwe utuyobora kugeza n'uyu munsi. Natwe ubwacu igihe cyose amafaranga udakoresha yawe wifashisha ay'abandi ubwo haba hari ukuyobora. Ariko biteganijwe ko Yesu namara gutwara itorero rye rikava mu nzu y'umukara akaba adahari hano ku isi, hazaba hari umuyobozi wundi uwo Bibiliya yita ngo ni Antikristo. Azategeka ko buri muntu wese agira ikimenyetso, Bibiliya ivuga ikimenyetso, ariko azaba ari system ya cashless aho ngo utemere kugurisha cyangwa se kugura keretse ufite iryo koranabuhanga cyangwa se iyo system. Rero tuje kubabwira ko iyo tubona uyu munsi ni ibimenyetso bitwereka ko umwami wacu Yesu Kristo yegereje gutwara itorero ko mu Batesalonike ba mbere ibice bitanu mu bakenera bavuga ngo ntabwo twebwe ntabwo Imana yaturemeye kubabazwa cyangwa se no guhora n'agakomeye nk'ako, kuko itorero rizabanza rive mu nzira nimara kuva mu nzira Kristo namara kuritwara. Noneho iyo system twumvise mu byayishuwe ibone gukora muri ubwo buyobozi buzaba buhari buturutse aho natwe turabitegereje, ntabwo tubizi ko ni ijambo ry'ubuhanuzi. Rero icyo dushaka twabashimangira tubabwira ni kumenya ibimenyetso iyo turimo ibyo tubona bya Covid birimo kugoye isi yose ni intego zo kugira ngo Yesu Kristo ari hafi kuza. Ubwo Yesu Kristo ari hafi kuza rero tugana ku musozo ushyitse bavandimwe, tujya tubabwire ko icya mbere yiba warize Yesu Kristo umwami mukiza wawe igihe kirageze kugira ngo urusheho kuba maso kuruta uko wari usanzwe uri maso. Kuko Yesu ubwo azaza Bibiliya ivuga ngo azaza nk'umujura. Mu gihe abantu bazaba bavuga ngo ni amahoro bimeze neza nta kibazo ibintu biragenda neza n'isabasaba nk'uko tujya tuvuga, nibwo ngo azabatungura nk'uko ibise bitungura umubyeyi wenda kubyara. Rero wowe mukristo wize Yesu kwimwa mukiza wawe turagushishikariza kugira ngo ugire umwete wo kuba maso wirangazwa n'ibirangaza byo abandi bari hanze ahangaha mu isi n'ibirangaza byinshi. Mu isi harimo iterambere twese turarishaka ni ryiza turarikeneye, ariko umenye ko ubugingo bwawe ntabwo buri mu iterambere ry'ushyize imbere. Iterambere ni ryiza turarikeneye nk'ikoranabuhanga n'ibyo byose, ariko ubugingo bwacu bufitwe na Yesu Kristo. Ubugingo bwacu buhishwa muri Yesu Kristo. Pawulo yabwiye Abakolosayi niyerekanwa natwe tuzerekanwa turi kumwe nawe. Rero mu Kristo wize Yesu kuri mukiza wawe turagushishikariza kugira ngo ukanguke ube maso utarangazwa n'ibiri hanze ahangaha. Iyo uri umusore wirangazwa n'ibirangaza abasore bihigihe, iyo uri inkumi wirangazwa n'ibirangaza inkumi zihigihe, iyo uri umugabo wirangaza ibirangaza abagabo bihigihe, iyo uri umudamu wirangaza n'ibirangaza abadamu bihigihe, iyo uri umukozi wa leta wirangaza n'ibirangaza abakozi bihigihe, iyo wikoresha wirangaza n'ibirangaza bihigihe, iyo ukora mu sosiyete zigenga. Nuko twese twe kurangara ahubwo tube maso turebe ibintu bya Covid 19 twubahiriza amabwiriza tuhabwa n'ubuyobozi, ariko tumenya ko ni ikimenyetso simusiga cy'igihe cyo kuza k'umwami wacu Yesu Kristo. Rero umukristo wizeye umunsi w'impano izavuga batubwiye ko ngo abaza batukemo tuzahindurwa, kandi n'uzaba baranatashye warasinziriye batubwiye ko abasinziriye bazakangurwa bazazuka, abatware abaza bakiriho bakiriho bahindurwe bajyane tubane n'abitegeka ryose mu kwinjira muri Imana yatubwiye. Amen. Icya kabiri ushobora kubura wowe utarafata umwanzuro, wumva ubutumwa bwiza kuri radiyo, wumva ubutumwa bwiza kuri YouTube, wumva ubutumwa bwiza mu nsengero, wumva ubutumwa bwiza ahantu hatandukanye basigaye banumva no ku muhanda. Ndagira ngo nkubwire ngo utarizera Yesu Kristo wagafasha umwanzuro ukemera Yesu Kristo nk'umukiza wawe
mwizera ukihana ibyaha ugahindukira ukamwegura ubugingo bwawe ukisha mu biganza bya Yesu Kristo kubwo iyo mpano bizavuga babaze ngo ni impanda impano n'ururimi rwa Bibiliya ariko ngo twavuga vuvuzera muri babandi bakunda umupira barabimara bizi iyo mugiye umupira iyo ikipe imwe iyo itsinze igitego abafite za vuvuzera barazivuga cyane ugasanga ikibuga cyose ibintu birashyushye rero iyo mpanda ni kimwe na vuvuzera Vuvuzera y'Imana rero vuvuzera y'abakinnyi b'umupira igira hano igarukira ariko vuvuzera y'Imana nta izagera ku isi yose ko kizaba gikorwa kizakorwa mu Rwanda kikorwe mu isi hose hose kandi bikorwa icyarimwe rero wowe utarizera Yesu Kristo nk'umukiza wawe turagushishikariza gufata umwanzuro ukihana ibyaha byawe ukemera ko Yesu Kristo ari umwami mukiza wawe ukizera ko akubera umwami akagukiza akakubabarira akakweza kugira ngo umunsi vuvuzera yavuze umunsi iyo mpanda yavuze nawe uzaba witeguye kujyana nawe tubane iteka ryose. Icya gatatu ushobora kuba nawe n'umukristo wakunda gusenga urasenga cyane ariko nagiye nkubwire ngo ibyo ubona uyu munsi bibona biteye ubwoba bihangayikije isi yose ukumva isi yose ntabwo byoroshye buri isi yose buri umwe wese afite ikibazo cye afite ikibazo ariko ibi byagize ingaruka ku bukungu bw'isi yose muri rusange ariko nagiye nkubwire ko iyo ubibona ubisesengura neza ubyitegereza neza ubwo twabwiye ko ari ikimenyetso simuze kikwereka ko umwami wacu ari hafi kuza iyo wari usanga usenga wakwe kuba usenga cyane kuruta uko wari usanga usenga twavuze ko icya mbere ni ukuba amaso icya kabiri utarakizwa nawe gira umwete ukizwe uhindukire wihane ibyaha byawe icya gatatu iyo wajya gusenga senga cyane bamwe baragenda bacika intege kubera ko mu minsi y'imperuka n'ubundi bivuga ko hazaba ibihe biruhije abantu bazacika intege abantu bazajya bananirwa munaretse ngo iyo minsi batari kwigabanya nta muntu wari kuzakizwa ariko Imana ishimwe ko iyo minsi ya Imana yari igabanije kugira ngo wowe nanjye tuzabashe kureba ko twaruhuka dukire akaka kazaba kari mu isi. Ikindi gikurikiye ufite bavandimwe ni ukwiyeza. Iyo umukristo wize Yesu nk'umukiza we igihe turimo ni igihe cyo kwiyeza cyane. Icyo bivuga kwiyeza ni ukuvuga iki? Mu isi turi mu isi irimo ibyanduza byinshi ibikwanduza ku kazi ibyanduza umutima wawe ibyanduza ururimi rwawe ibyanduza ibitekerezo byawe tubyirirwamo aho twirirwa dukorera aho tugendera muri karitsiye dutuye aho turi hose ibyanduza birahari rero umukristo uwizera Yesu Kristo igihe turimo amaze kumenya ko ibi bya covid 19 byose ari ibimenyetso simusiga byerekana ko Kristo ari hafi gutwara itorero kuko ubutumwa bwatanzwe na marayika abwira intumwa na niyo munsi turabwira ngo imenye tubona n'ibigaragaza ko bwa butumwa bw'umarayika yavuze abwira intumwa igihe cyegereje ko umwami wacu Yesu Kristo ari hafi kuza. Bigusaba iki rero? Wowe nanjye turushaho kwiyeza. Ubwo ushaka kuvuga iki? Amaraso Yesu Kristo amenetse ku musaraba w'Ikaluvari yafite ububasha n'ubushobozi kunyeza no kweza nawe kugira ngo uboneye ukristo aza gutwara itorero udafite ikizinga umunkanyari n'umugayo cyangwa se ikintu gifite intege icyo ari cyo cyose kweza ngo azaryishira urifite ubwiza rero iryo torero ntabwo ari ya mazina ngo tuyamenyereye ahubwo iryo torero ni wowe nanjye rero bisaba ko ushobora gucubira mu cyambu cyangwa se mu kidiba cyangwa se mu kidendezi cy'amaraso ya Yesu Kristo he kugira agace na kamwe umwuka wawe n'ubugingo bw'umubiri wawe hatuhagiwe n'amaraso ya Yesu Kristo kuko aho tuzaba na iteka ryose nta kizira nta cyaha nta nenge nta kosa rizabayo ahubwo ni iwabo w'abakiranutsi. Icyaka ikindi gikurikiraho nyuma yo kuba amaso no kwiyeza n'abatarakizwa nabo bagakizwa ikindi gikurikiraho nuko kwizera kwawe komeza gukomera kubera ko mu minsi y'imperuka abantu benshi kwizera kuzacika intege. Yesu yaravuze ati mbese ubwo umwana w'umuntu azaza kwizera abantu kwizera kuzaba kukiri mu isi. Turi mu bihe rero birwanya kwizera kwawe. Niba hari ibyo niba hari isezerano wizeye niba hari ijambo wizeye niba hari Imana yakubwiye cyangwa se abakozi b'Imana bakubwiye ukaryizera uyu munsi hari ibintu byinshi cyane biteguye kugira ngo ugende uregezaho udohora buhoro buhoro n'ibyo watangiye wizera ugende ugabanyaho noneho akaga kazabe ko
Yesu Kristo yaje asanga kwizera kwaragabanyutse kwarashize ariko kwizera ntigushire ahubwo Bibiliya iravuga ngo mu Baheburayo ije 10:36 kumanuka hepfo ngo umukiranutsi wanjye azabishwa no kwizera ariko nasubira inyuma umutima wanjye ntawe uzamwishimira ariko twebwe ntawe utumira abo basubira inyuma ahubwo turi muri ba bandi bashyira mugakomera kugira ngo tuzakize ubugingo bwacu nshuti muvandimwe wizeye Yesu Kristo nk'umukiza wawe ndagushishikariza kugira ngo nubwo hari ibikugora cyane bikurushya bica intege kwizera kwawe ongera ushikame ongera usenge Imana igushoboze ukomeze wizere kuko watangiye wizera ndetse ahubwo ushoboka ukubemo kabiri hanyuma icyanyuma we kwemera ko hari ikigabanya urukundo rwawe kuko Bibiliya ivuga ngo mu minsi y'imperuka urukundo rwa benshi ruzakonja kubera iki buri umuntu atangira akunda Imana cyane akunda gusenga akunda ijambo ry'Imana akunda kwitabira amateraniro ariko bihe bigenda bihe ibindi kubera aba bana nabo n'abakora nabo n'ibigezweho ugasanga rwa rukundo rugenda rugabanyuka turi iminsi y'imperuka ikomeye cyane ibihe bije Pawulo yavuze ngo hazahari ibihe biruhije urukundo rwa benshi ruzakonja abantu bazabikunda bakunda ibinezeza ariko nshuti muvandimwe uteze amatwi ikiganiro ndakwinginze yongere usenge Imana igushoboze maze ikongere mu rukundo noneho ubwo abandi wari usanga ufite ahubwo ubusabe ikuzuzemo ubugira kabiri inshuro ebyiri iba byaba ibice 10% ikongera ibihe 20% iba byaba 50% bibe 100% iba ari byaba 40% bibe 80% mbese usabe Imana igukubiremo kabiri ko birashoboka cyane ko niyo mpamvu Petro yabwiye itorero ati kubyo kwizera kwizera mwongereho gukiranuka gukiranuka mwongereho urukundo ukundo mwongereho gukunda bene data ibintu byose mu kugenda mwongereho rero ibihe turimo ntiwemere ko biguca intege gucika intege mu rukundo rwawe ucina intege mu kwizera kwawe wanduzwe n'ibyigihe ahubwo mureke tumenye neza igihe turimo kuko utamenye igihe urimo barakaga twabe twatanye tubabwira ngo iyo ubonye icyapa kikwereka 50 cyangwa se 60 ubu ukavuduka ukanze 60 barakwandikira iyo bakweretse ngo imbere kipe kweretse icyapa cy'inka zamukenye umuhanda ntugende buri ukagonya inka urubanza ruba rurwaye kubera ko ntabwo bahirira amategeko y'umuhanda rero ibyo tubona ni ibimenyetso by'igihe bitwereka ko kuza kumwe mu wacu Yesu Kristo rero tubona ku musozo ubuzima nshuti bavandimwe bugizwe no guhitamo mureke twese hamwe nk'abitamuye nk'ubunyarwanda bavuga abakristu bizeye Yesu Kristo abizera bizeye Yesu Kristo umukiza wacu mureke twemere tumenye ko ibihe turimo ni ibihe bikomeye cyane biruhije nko Pawulo yabivuze ngo twayabwiye dusobanukirwe ibihe ibimenyetso turimo kubona uyu munsi maze dusubire kuri rwa rufatiro rwa kera kuko niba bamareka bavuze bati uko mubonye Yesu agiye nugaruka azagaruka kandi ukuri koko no muri Tesi Mateyo batubwiye ngo nubu naza tuzabana biteka ryose nshuti bavandimwe umugabo w'Imana afite kunyobwa ni ukubana nawe iteka ryose mu bwami bw'Imana yaguteguriye rero uwe bikinaho ahubwo ufata umwanzuro uhitemo kurushaho gusenga Imana urushaho kurushaho kwiyeza urushaho kuba maso urushaho gukunda bera no gukunda Imana urushaho kwizera Imana urushaho kugenda mu nzira zayo we kwemera ikikurangaza ahubwo niba wowe umuteze amatwi utaritarizera zimwe ngo ukizwe ufata umwanzuro wo gukizwa ko Kristo ari hafi kujya gutwara itorero ibyo yavuze no kubikora azabikora Imana twese hamwe duha umugisha reka dusenge Imana Mana isumba byose Mana ya Abrahamu Izaka na Yakobo tugwaye ikuzo nicyo dada ko niwe Imana ivuga bikaba niwe Imana itegeka bigakoreka niwe Imana isezerana ikabisohoza umugore w'umunsi tugushimiye ko duhaye ubona wituganirize data abakurikiye ikiganiro ijambo ry'Imana rijyanye no kumenya ibimenyetso by'igihe turimo cyo kuza kuba amacu Yesu Kristo ijambo rye tubwiye ko data kuko Yesu yagiye mu ijuru niko azaga twari itorero twarabera abaye mwami mu izina Yesu Kristo nsengera umuntu wese wumva ijambo ryawe data umuntu wishe wo kurifata wo kuryumva akarikomeza akanaryumvira akarishyira mu bikorwa data yari mu izina Yesu Kristo nsengera n'abantu utarafata umwanzuro ngo yizere Yesu Kristo akizwe musange umutima we uhindure uvane umutima w'ibuye umutima w'inangi uvanemo mushye umutima mushye w'inyama uhindishe umushyitsi ijambo ryawe afata umwanzuro wo kwizera Yesu Kristo akizwe ubwo Imana izavuga nawe azasangwa ari maso yaravutse ubwa kabiri yakirijwe data tuzabana iteka ryose mu bwami wateguriye data rero tugushime cyane data iyi gahunda iyi kiganiro kuri iyi televiziyo mu izina Yesu Kristo dusengeye data umugisha banyu bateguye iyi gahunda baho umugisha bagende neza bagira ubuntu mwami usoma byose kandi igikorwa kizaguke
kigere kure cyane mwami kuko icyo kizina ryawe mwami dusenge data n'abazumvira ijambo ryose data ube kugira ngo ryumve kandi barizirikane kandi barishyemwe kuri icyo kizina ryawe ishimwe kuko n'icyo byete ryose data wowe turemeye kuba nawe iteka ryose ntabwo tubonemeye umubabaro na kaga ahubwo turemeye kuzaba nawe iteka ryose mwami wateguye kera stare mwami ishimwe kuko n'icyo byete ryose umbo gusa yakwacu byose tubisebye tubyizeye tubyambaje mu izina rya Yesu Kristo mukiza wacu amen amen turagushimiye pastor Samu kubw'inyigisho nziza uduhaye atwigishije kwizera mu mitima yacu twari dukurikiye ikiganiro ibyiringiro kuri televiziyo yitwa Rigo TV nugira ibyiringiro mu mutima wawe uzizeza umutima wawe wizere yuko abasinziriye muri Kristo Yesu bazongera kuzuka ku munsi wo kubonana n'umwami wacu Yesu Kristo turabashimiye abari bakurikiye Rigo TV naho ubutaha Imana ibagirire neza.